Naje mu nabyita nka détente y'igihe gitoya kuko nagiye phase ari igiye kurangira. So najya habura matches zigera nko kuri enye. So phase rero yarirangiye abatanga détente y'igihe gitoya. So nagiye nagombaga kuri profita ntago yari gupfa ubusa kwa. Niyo mpamvu ndi hano. Kuva wagerayo watubwira wasanze bimeze bite se ni ukwitoza gusa wagize amahirwe se yo kuba wakinaho na match tubwire ukigerayo uko byakugendekeye so nagezeyo mu by'ukuri ibintu byose biri ku murongo niko nabyita ariko ntago nahise ntangira gukina kubera ko urumva hari process zagombaga kubaho ze ma transferi so ntagariyo ahita abonekera ako kanya ariko hari habura na match nkeya bien sûr ariko nago nabwo narakinaga kuko hari abafite ligue ya reserve so narakinaga ariko ntemerewe gukina championnat ya équipe A so muri make nuko byari bimeze niyo nakinaga championnat reserve ariko équipe A ngomba gutangirana na retour équipe yawe muri champion ubu ngubu bihagaze ite Fazari yarangiye ite wabonye urwego rwa championnat hari yarumeze rute harimo competition ni championnat mu byukuri ku rundi rwego kubera ko ni championnat ntago ni championnat bari gushyira mu ingufu cyane ba ma equipe abafite abakinnyi ba ku migabane itandukanye urumva ni championnat kuri ku rundi rwego huriramo abakinnyi beza équipe Fazari yarangiye turi ku mwanya wa kane ariko mu byukurebye différence ni ya mbere so ntago ari amanota menshi nimba ntibeshye neza ni harimo différence y'amanota ane pardon urumva mu byukuri ntago ari bibi ko ni Fazari makipe 18 nimba ntibeshye neza kuko ntago naba mubeshye ako entre 12 14 ndaza kureba neza so urumva ni amakipe ubu turi ku mwanya wa kane kwa mu gihugu cya Bangladesh umuntu ashobora kwibaza muri ekipe yawe hari abakinnyi b'abanyafurika basanzemo cyangwa ni abakinnyi bo muri biriya bice cyane Aziya no mu Burayi no muri Amerika wenda Latine tubwireho groupe ko imeze hariya aba étranger ni bane muri ekipe bemewe abandi bari abenegihugu twe muri ekipe yacu so ni njye munyafurika wenyine dufite n'uwo muri Rusi n'umunyarusi undi no mu Colombi undi no mu South Korea so nabo bane gusa b'abanyamahanga hanyuma Emery mbere yo kujya muri Bangladesh wari umaze igihe udakina ari bone ko nabyita ejo bundi nibwo umutoza wa equipe nationale aheruka guhamagara se kuri wowe uba wumva muri wowe wenda bitagusunika urumva udakumbuye equipe nationale ufite gahunda kiyo kugira ngo wenda ukore cyane hariya uzongera ugaruke mu ikipe y'igihugu mu marushanwa ari imbere ni ibintu byumvikana vraiment ni ibintu byumvikana kuko ntago nkuko bivuze ndakumbuye equipe nationale nkumbuye gukinira igihugu cyanjye ariko navuga ko periode matches zabaye ni periode zahuye nuko ntari gukina kandi ni ibintu byumvikana ariko ubu izi saha ndakeka ko ubu ngubu mu by'ukuri navuga ko ibintu byagiye ku murongo izindi competition ziri imbere so ngiye gukora cyane muri ekipe yanjye kugira ngo izindi competition zizaze nanjye ndi ready gufasha igihugu cyanjye akabazo k'amatsiko kipe ukina mu itozwa na McKinstry yaragutoje muri ekipe nationale yatoje n'abandi bakinnyi ese wumvise wenda nta gahunda afite yo kuba bishobotse yanagira abandi bakinnyi b'abanyarwanda areshya wenda akabajyana muri Bangladesh okay turaganira ko nago tuganira ibintu kuko avuga ko nta kazi kiwe niwe kuko ubu ngubu ni abanyamahanga bane ubu byagorana ariko next season bazabongeramo babe batandatu so ubwo ni ufite shwa yiwe ariko ku byerekeye ngo abandi b'abanyarwanda sinzi wenda niwe utekereza niwe uzi icyo ashaka aho ngaho navuga ko niwe mu by'ukuri niwe ufite sinzi wenda ashobora gushaka abanyarwanda ashobora gushaka abandi
ariko next season ni hagomba kwinjira abandi banyamahanga babiri ariko urumva ni ufite shwa of course abanyarwanda arabazi azi ubushobozi yarabatoje abifuje bya byiza haba kuri njyewe haba no kugihugu haba no kuri ekipe ariko ubwo ni ufite shwa ni ufite abo azazana nyuma mu Rwanda ubu ngubu hari mu gihe kingana iki urateganya gusubira muri Bangladesh ryari urimo urakora imyitozo ya ku giti cyawe tubwireho dusoza naga ni iminsi myinshi naga ni iminsi myinshi twa dufite detente y'iminsi 10 so bida kuko season igomba phase retour igomba gutangira ku kwezi kurangiye so imyitozo of course nago ngomba guhagarara ndakora buri munsi kugira ngo ngombe gutangira byuza phase retour nanye ndi kuri revon nziza so ndakora buri munsi nta kibazo ya akabazo kandi kamatseko Bangladesh ni igihugu kiri kure tubwireho ubuzima bwaho bukeya wende igihe gitoya wamazeyo wabonye bumeze bute ese wenda hari ushobora kumva wenda hari n'abanyarwanda bakeya babayo iyo uhagurutse itinerere inzira ucamo ni iyihe kugira ngo nabantu wenda babimenye kuko ni ibihugu byakuru ko umuntu ababyumva so ni kure cyane nkuko bivuze murazi ni kure ntago ari kuvuga muri Bangladesh gusa azi ni iri kure cyane na Afrika ni igihugu mu byukuri ntago nange ndakimaramo igihe kinini nimba ntibeshye ni ukwezi n'iminsi 10 narimazeyo ntago ndamenya hanze bimeze gute ariko mu byukuri numva nta n'impamvu yabyo kuko njyewe ntago byangora kuko njyewe akazi kanjye ni entraînement mu rugo match mu rugo so rimwe na rimwe wenda nshobora gusohoka nkareba ariko mu byukuri ni igihugu naje gusanga klima imeze nk'iyo mu Rwanda urumva nayo n'andi mahirwe ntago ari igihugu gikonja cyane cyangwa igihugu gishyuha cyane ibiryo naho ntago akagumva baba bafite uburyo babiteka bitandukanye nuko twe duteka ariko hariya ninjye byikorera byose urumva nyine mbiteka nkuko ngiye mbimenyereye ntago byangoye cyane ntago byangora cyane umuntu avuye hano agiye nko muri Bangladesh so biterwa na ticket hari gikora scale muri Qatar katugenda direct ya Bangladesh hari gikora scale muri Turki ukava Turki igitugenda direct so rumva na ninge ni kure cyane yabiterwa na ticket ya ni kure cyane okay merci beaucoup murakoze nawe.